mu byukuri tugendekeye neza ko turayitakaje twatakaje n'abakinnyi hagati aho mbere no mu mukino hagati so urumva ko navuga mu byukuri ko bitatubereye byiza ku ruhande rwacu ariko abasore bakomeje gukina ariko namukura yari imeze neza ekipe nkingi yakubonyemo ibitego bibiri mu byukuri iri mu rugo ifite support y'abafana biragoye kugira ngo ngere ugaruka ariko twagerageje ibishoboka ntibyakunze myeza mu mwiza wa mukura ngira ngo nawo waduhaye akazi ke kanini cyane ngira ngo rero ya nibyo navuga bo nokureba nanone biri imbere dufite match mu minsi itarenze itatu ko ku cyumwe dufite match ya Lyon Sport ubu nokwibagirwa ibingibi tugategura match ya dimanche sinzi twabonye muhagire tutari kumubona ku munota wa nyuma unabura Zidane ndetse na numuzamu ntekereza ko hari cyuho byakugizeho mu mikinire yawe muri approach yuko ari wateguye match kuva ku munsi wejo ya muhagire yakomeretse kuri match ya APR twashinje kuri finali ariko nyene umukinyi mukuru warakomeza arahatiriza ariko match ya kuri cyo ya Etincelles nabwo twamushizemo yumva meze neza ariko ntago byamukundiye ko irangiza yagize ikibazo cy'urwara ku ino yagize ikibazo kino so urumva rero ino niho byose bibera no watanga umupira niho ashotera no kwiruka nkabyo nyine ntago byamukundira rero njye nyoma butamubonye na Hesbon nuko nawe ntago tumufite hagati aho nyine nkuko nabikubwiye twabuze umunyezamu ku munota wa nyuma tubura Zidane ku munota wa nyuma Abeli nawe aza gukomereka si urumva ko si urwitwazo ariko nanone nabyo buriya ari cyo bishobora kugabanyaho kuri motivation na morale ya ekipe imikino ibaye hafi ine mudatsinda kuva retour yatangira na ntsinzi mwarimo abana muri championnat ubwo ntabwo bivuze ko ubwishyaye na championnat mwamugiye ku kureka kugifokasinga mwafokasinga ku gikombe cy'amahoro gusa ya birababaje nibyo birababaje nabyo nanjye nabwiraga abakinnyi banjye kuko iyo wifuza gutwara igikombe ntabwo utakaza match imwe ebyiri zikurikiranye urumva rero ntabwo navuga ko mu by'ukuri turi mu nzira nziza n'ubundi byo mbabwiye muri vestiaire ko tugomba kwitekerezaho ko tugomba kongera gushaka imbaraga zidusubiza mu bihe byacu byiza ndabyumva gutsindwa bibaho ushobora gutsindwa nkuko twagize ibyo byo gutsinda no gutsindwa bishobora kubaho ariko nanone ntabwo tugomba guheranwa n'ako gahinda tugomba kwishakamo ibisubizo haba hari abarwayi haba hari abavunitse kuko uko byagenda kose bazabaho bazavunika bazaba suspendi bazarwara uburwayi busanzwe so ni ngombwa ko uhari wese mu by'ukuri akagombye guhita ashyira ikirenge mu cya mugenzi we udahari Bigirimana Bedi nibyo yagize ikibazo cy'imvune asozanya n'igice cya mbere se hari amakuru waba ugize waba wabonye uko wenda byaba yavunitse by'igihe kirekire cyangwa na n'ugukomereka bira bisanzwe yagize njyaga kuri deshirire yagize reka deshirire yagize ashobora kuba ya overstretching inyama then sa nkaho wenda ikwedutse cyane so ubwo turajya kureba ko bimeze turebe abaganga ubwo nibaduha raporo yarwo tuzamenya wenda niba atari imvune ikabije nayo mpamvu natwe tutashatse guforsa ko yakomeza so akenshi inyama imvune y'inyama cyangwa se ububabare bwo mu nyama ya ntago babworoshye kumenya ako kanya so ngira ngo turaza kureba icyo biri bumare then to tuzamenye uko twitwara imbere hazaza umutoza sinzi muri polisi FC buri gihe mugira intangiriro mbi navuga muri fazare mwatangiye mu mikino nkinga 3-4 mutarabona insinzi fazare turu stiri bitangiye gutyo niki no kwirara hari benshi bavuga ngo abakinnyi benshi bagera muri polisi ugasanga wakretiraga abanutse nk'umutekinisiye icyo kintu ugerageza kugisobanurira abantu ku buryo bagerageza kubyumva nanjye sinzi mbifitiye igisubizo ko nanjye mu by'ukuri twe twitegura dushaka gutsinda buri match ntago tuvuga ngo tuzabanza dutsindwa izi natwe tuzongera dutsinda izi iyo mibare nta muntu wayikora twegera twitegura dushaka gutsinda ariko ibera mu kibuga rimwe na rimwe ntago ubifiteho control ubibona uko bimeze hanyuma icyo ukora gusa ni ugukomeza kubaka abakinnyi mu buryo bw'imitekerereze mu buryo bwa kinyamwuga mu buryo bwo kugira intego mu byo bakora byose ndetse no kujya n'iryo shaka ryo gutsinda buri mukino navuga rero ko yego niko bigenda niko byagenze ariko nkubwiye naba mbifite igisubizo aho naba ngiye gushakisha wenda impamvu zitari zo ariko navuga ko atari byiza ntabwo ari byiza guhora utegereza ko bibanza kuba bibi ukabona gushaka imbaraga z'umurengera kugira ngo ubone kujya mu bihe byiza
gutsindwa bibaho ariko ntago gusinywa mikino ibiri tatu utaratsinda mumwe nta ntago nagarisinye nziza ya equipe ishaka ku kugira igigeraho ariko niko kazi kacu tukumuganira n'abakinyi tugomba kurushaho ku kuba motiva kuko mu bihe nk'ibi ngibi bisaba ko abakinyi baganiriza cyane ukabubakamo icyo cyizere kugira ngo mu by'ukuri bongere basubire mu bihe byiza kandi birashoboka kuko ntago dufite equipe mbi nkuko nawe ubibona Kugira gato ari atwaganire n'abafana tubona bafite uburakari bukomeye kandi uko birumvikana ni match zirenze zingahe mu mutakaje twabonye biramanta ndetse bavuga n'amagambo akomeye se hari ubundi butumwa mwamufite ngo kubagendera kuri match ziza akureye kwitwara tumufana wa police muri bino bihe Wanje akazi kanje no gutoza ntago na ntago akazi kanje ari ukubwira umufana uburyo agomba gufana uburyo agomba amagambo agomba kuvuga naye atagomba kuvuga ibyo agomba kwishimira ngira umufana we ibye biterwa n'ibihe bigezweho ejo bundi twarishimanye ubu ngubu ntago turi kumwe urumva ibyo nibi ni ibintu bibaho cyane rero bo bajyana n'ibyako kanya ariko nanone wabumva kuko umuntu yakunda ekipe nawe yifuza kwibona itsindwa ntago rero navuga ko ari bibi kuri bo n'uburenganzira bwabo kandi ndumva ari cyo navuga gusa